Haleluya. Amen. Yesu ashimwe bene data, dushimye Imana y'amahoro yemeye ko twongera kugaruka kandi kuganira ku ijambo ry'Imana. Dusanzwe tubana tuganira ku ijambo ry'Imana, ariko umunsi nago bisanzwe nzanye na mwene data mutamuretse kubona cyangwa mwe mutanazi. Reka atwibwire kugira ngo abadukurikiranye mubashe kumumenya. Imana imuhereze umugisha. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Amen. Nitwa Mukeshimana Apolline. Yego. Nkabo uyu munsi naje kwifatanya namwe ngo dusangire ijambo ry'Imana. Imana iguhereze umugisha. Rero bene data tuje kuganira ku ijambo ry'Imana. Eka tubanze dusenge dushimira Imana ko yemeye ko tuboneka muri uyu mwanya kandi. Data turagushimiye, uri Imana y'amahoro, uri Imana igira neza. Uri Imana itwemereye muri uyu mwanya kugira ngo tuboneke imbere y'amaso yawe, tuboneke tuvuga ijambo ryawe, nta kindi kituzanye. Abagore bangana gutya tuje kuvuga ijambo ryawe, tuje kuguhamiriza ko watugiriye neza, tuje kuguhamiriza ko uri Imana ikomeye, uri Imana igigaragara mu gihe twebwe twabonaga ko byaducanze, twabonaga ko byatuyobeye. Uri Imana igitwiyereka ibihe byose. Turagushimiye rero, turasenze kubw'ijambo ryawe tugiye kumva. Reka Mwuka Wera amanuka abane natwe, imbaraga zawe zimanuka zitugote, igitinyiro cyawe kituzenguruke mu izina ryawe Yesu Kristo wa Nazareti. Abakurikiranye bagiye kumvira ijambo, nyemerere Mwuka Wera basange, hanyemerere Nesaya abasure, iri jambo ribagirira umumaro. Iri jambo rinestaki nibonesire, rigira ahantu ribakura, rigira ahandi hantu ribageza, kuko uri Imana igira neza. Ngaho nyemera Kristo, turaha ngaha, komeza uganze mu buzima bwacu. Turagushimiye kuduhaye imbaraga zo kuvuga ijambo ryawe, turagushimiye kandi kuduhagurukije mu gihe gisa nk'iki ngiki, gihe gikomeye, igihe kigoye, igihe abandi barambitse intwaro hasi, ariko twebwe uduhaye guhaguruka ngo tweme tuvuge izina ryawe. Ngo komeza udushyigikire mu izina ryawe Yesu, amen. Imana ibahereze umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ari muri Yobu ibice 13, turasoma duhere ku murongo wa 8 turageza 13. Imana itugirire neza. Kumusomya dusomere. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Haranditse ngo dore nigira imbere gato ariko ntihari. Imana ishimwe. Yobu yaranditse aravuga ngo dore ndigira imbere gatoya ariko iyi Imana ntihari. Imana itugire neza Mukeshimana Apolline. Ushaka umaze igihe wigira imbere nubona Imana, wakigira imbere uyishaka ugasanga wari uzi ko ugiye kuyibonera ntuyibone, ariko humura suko idahari. Imana yacu ni inyembaraga irahari. Yesu atugirire neza. Komeza. Ngo nasubira inyuma nkayibura. Kandi uri gusubira inyuma ngo urebe ko wayihabonera naho ugasanga nayihari, ariko humura niye ngo komera. Nubwo uri kwigira inyuma ntuyibone, wajya imbere ntuyibone, ariko najya ngo nkubwengo Imana yacu irahari kandi igira neza. Yego Yesu aguha umugisha. Ngo mu kuboko kwayo kw'ibumoso aho ikorera naho sinyiharuzi. Kandi mu kuboko kwayo kw'ibumoso ngo aho ikorera, Yobu yarayashatse arayihabura. Imana idutabare. Yashatse imbere arayibura, yigiye inyuma arayibura, ngo kandi no mu kuboko kw'ibumoso Imana ishimwe. aho yarasanzwe ayisenga, wa musozi yarasanzwe atera ikamusubiza, aya masengesho y'itatu yarasanzwe asenga ikamusubiza, ngo nayo yagiyemo ngo asanga Imana nihari. Haleluya. Amina. Maze iminsi warabuze Imana, ariko nje kukubwira ngo humura, nje kukubwira ngo komera umutima kuko Imana irahari. Amen. Ngo yihisha mu kuboko kw'iburyo kugira ngo ntayibona. Imana yihishe mu kuboko kw'iburyo, yabo yararebye arayibura. Ubungubu anyibuze imbere, amen. Ubu ngubu yihishe mu kuboko kw'iburyo. Haleluya. Imana imaze iminsi kwihisha, ariko tugiye gusenga uyu munsi iraboneka ku buzima bwawe. Ngo abigisha ngo barangije ngo umurabu uba mwinshi, ngo umuhengeri uba mwinshi, ngo barangije barataka, ngo bavuze induru, amen. ngo ariko bigira inama yo gukangura Yesu. Imana ishimwe. Bari bamaze kumenya ko bari kumwe nawe mu bwato. Amen. Nubwo twamushakashatse, nubwo twagashije bikanga, ariko reka dukangure Yesu. Ngo arangije ngo arakanguka bene data, ngo agikanguka ngo acyaha umuraba, ngo urangije uratuza. Nagira ngo nkubwire, nubwo wigiye imbere ukayibura, ukajya inyuma ukayibura, wajya mu kuboko kurya ukayibura. Imana ishimwe. Nkubwire ngo Imana igiye kuza kubera ko ni nyine. Haleluya. Amen. Amen. Ngo ariko izi nzira anyuramo nimara kungerageza nzaba mumeze nk'izahabu nziza. Haravuga ngo ariko Imana izi nzira anyuramo. Amen.
najya ngo mubwenge Imana izinzira. Amen. Imana iza ahantu usengera. Imana ishimwe. Imana iza ahantu uririmba. Yego. Imana ishimwe. Haleluya. Imana izinzira nyuramo. Amen. Udukurikiranye. Najya ngo Imana izinzira uri kunyuramo. Amen. Niba uyibuze ukihanganira abizi. Niba uyibuze ugasubira inyuma irabizi. Amen. Iravuga ngo izinzira nyuramo. Haleluya. Amen. Izinzira tunyuramo. Yego. Imana iza ahantu utuye. Hango numara kugeragezwa. Imana iri kukugerageza mwene da. Najya ngo ibyo bigeragezo uri guhura nabyo. Amen. Yego. Ariko njye kwanga komera. Amen. Imana izinzira uri kunyuramo. Imana ishimwe. Numara kugeragezwa. Haleluya. Yego. Ubwo burwayi bwa buri kukugerageza. Haleluya. Ubwo shomeye bwa buri kukugerageza. Yego. Icyo kigeragezo runaka. Yego. Imana ireba ikanezeza. Amina. Komera mu rugendo turi kumwe n'uwo. Amen. Yego. Ikirenge cyanjye cyashikamye ku ntambwe zayo. Ngo ikirenge cyayo ucyo cyashikamye ku ntambwe. Narinje kukubwira ngo ikirenge cyawe nubwo washatse ukayibura. Amen. Haleluya. Umutima wagume kuwiteka. Amen. Imana ishimwe. Nuhindukiye ngo urebe udafite. Amen. Imana Haleluya. Imana ishimwe. Amen. ikirenge cyawe gishikame ku Amina. Uwiteka, nikigira ahandi hantu kijya. Yego. Inzira yayo narayikomeje sinateshuka. Haleluya. Umva ijambo ryiza. Amen. Ngo inzira yayo Yego. narayikomeje. Amina. Nubwo nari naburaye. Yego. Nubwo bari bansohoye. Haleluya. Inzira yayo narayikomeje. Imana ishimwe. Sinateshuka. Amen. Ngo mubwire ngo ntuteshuke. Haleluya. Nubwo byagucanze. Amen. Nubwo byakuyobeye. Yego. Umukonde wabuze kubwira. Haleluya. Nubwo byagucanze. Imana ishimwe. Uriye utinze. Yego. Ariko haleluya. Imana ishimwe. Amina. Umutima wawe ushikamize ku Uwiteka. Yego. Iraza kuguhindurira amateka. Amen. Yego. Imana ishimwe. Ngo ariko izi nzira nyuramo Ngo ariko izi nzira nyuramo. nimara kungerageza Nimara kutugerageza. nzavamo meze nk'izahabu. Tuzavamo tumeze nk'izahabu. Ngo ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo. Cyashikamye mu ntambwe. Inzira yayo narayikomeje sinateshuka. Narayikomeje sinateshuka. Ntabwo nasubiye inyuma ngo mve mu mategeko yantegetse. Ntabwo nasubiye inyuma. Yobu ntabwo yigeze asubira inyuma mwa babyeyi mwe mwa bagabo mwe. Ntabwo yigeze asubira inyuma ngo ave mu mategeko Imana yamutegetse. Najya ngo ngo wisubire inyuma. Amen. Mu mategeko Imana yagutegetse. Haleluya. Imana yagutegetse. Imana ishimwe. Nzakugirira neza. Haleluya. Nze mu buririmbi. Yego. Ndavuga ngo nzakujyana neza. Imana Ariko ishimwe. nsanze mu ivugabutumwa. Haleluya. Nzakugirira neza. Imana Ariko ishimwe. nsanze uyoboye inama. Yego. Ariko umaze guteshuka. Najya ngo garukira aho ngaho. Amen. We wari umaze guteshuka. We wari umaze guta ibyiringiro. We wari urekuye umusaraba. Najya ngo garukira aho ngaho. Yobu we yarakomeje niyateshuka. Nawe garuka niba wari uteshutse mwene data. Amen. Haleluya. Ngo ndetse amagambo yayo yo mu kanwa kayo yambereye ubutunzi. Ngo ndetse amagambo yo mu kanwa kayo yabashe kuba ubutunzi bwayo. Amagambo yo Haleluya. kubwira mama. Haleluya. Haleluya. Bwawe. Imana Amagambo ishimwe. Imana iri kukubwira muri iyi minsi. Reka kubera ubukire bukomeye. Haleluya. Imana ivuga kandi yivuze ivuga neza. Amen. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. yivuze ivuga neza. Haleluya. Amagambo ye reka kubera ubutunzi bukomeye. Amen. Ngo bundutira ibyo kurya bikwiriye. Ngo kandi bundutira ibyo kurya bikwiriye. Ngo ariko igira icyo yitumye ninde wabasha kuyivuguruza. Imana iguha umugisha. Amen. Nushakirekera. Aravuze ngo ari kwigira icyo yitumye. Imana yacu igira icyo yitumye. Amen. Ngo ninde wabasha kuyivuguruza. Oya ntawe. Nta murozi wayivuguruza. Oya ntawe. Nta munyesari Ntawe. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Kirahari. Amina. Imana ishimwe. Haleluya. Yego. Nta mupfumu wayivuguruza. Oya ntawe. Imana ishimwe. Nawe. Imana ishimwe. Haleluya. Hari icyo Imana ije gukora. Yego. Amen. Icyo yanditse yaracanye. Yego. Komera humura. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Umaze igihe ubishaka ukayibura. Yego. Ariko icyo yitumye ku buzima bwawe. Amina. Nta muntu wayivuguruza. Imana Bajya ishimwe. kukubeshya. Yego. Ngo barabiziritse. Yego. Bo babiziritse nk'abantu. Ni ukuri. Ariko ntabwo baziritse iby'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Amina. Yego. Ariko Uwiteka Imana icyo Haleluya. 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 Amina. Nawe. Imana ishimwe. Amina. Yego. Mwene data udukurikiranye. Komera. Wari umaze igihe wishakira imbere ukayibura. Amen. Wajya inyuma ukayibura. Amen. Wajya iburyo ukayibura. Ibumoso yihishe ukayibura. Amen. Ariko ngo mubwenge Imana izi nzira unyuramo
Amen. uraza guhura nawe. Yesu nashimwe. Amen. Kimwe Kristo yiyumvamo kugenda. Mana ishimwe. Ajya mu mudugudu w'Inayiri. Haleluya. Mana ishimwe. Yego. Haleluya. Yesu arangije aramurengera. Najya ngo nkubwire ngo Imana izinzira. Amen. Ku kidendezi. Yesu nashimwe. Amen. Amaze 38 kuko Yesu yarazinzira. Yarazi ahantu uwo murwayi aryamye. Amen. Yarazi ko ari ku kidendezi. Ngo yari yarabuze umuntu wamujugunyamo. Ariko kuko Yesu yarazi ahantu ari. Nagizayo. Imana ishimwe. Amen. Iza ku buzima bwawe ntabwo izacika. Yego. Ahubwo izazije iwawe. Amina. Amen. Amen. Mana ishimwe. Haleluya. Ngugeze kuri uyu murwayi yaramaze imyaka 38. Mana ishimwe. Ngo yarabuze umuntu wamujugunya. Yego. Ngo abandi bantu bari bahari bari bafite bene wabo. Yego. Bafite ba anko. Yego. Ba tantine. Ngo yamaze yihindurizaga rimwe na Mana rimwe. ishimwe. Ngo marayika yarazaga akajya muri amazi. Yego. Yarangiza ngo umuntu ukuyemo bwa mbere ngo akahita akira. Yego. Ariko uyu murwayi yarabuze umuntu wamujugunya. Ni ukuri. Umva inkuru nziza. Ngo Yesu arangije abyiyumvamo. Abyiyumvamo. Mana ishimwe. Haleluya. Abyiyumvamo. Haleluya. Mana ishimwe. Yego. Ariko arangije agera kuri rya baraza. Mana ishimwe. Yego. Amen. Ngo arangije ngo amubonye Yesu amaze ngo urashaka Haleluya. ko ugirirane. Yego. Yesu urashaka gukira. Yego. Ndatireka da. Ndakira gutese. Ya amazi yihinduriye. Uje mbere ananga. Yego. Je simfite umuntu wanjugunyamo. Mana ishimwe. Yarafite umubabaro. Yego. Yarafite umuntu wamurangira. Ni ukuri. Yarafite umubabaro. Yego. Yarafite umuntu wamukoreshereza. Ni ukuri. Kandi ko Mm. haravuga ati senge n'uwandambagiza ubukwe bwakorwa nande nta data wacu mfite Yego. nta masenge mfite byagenda mu Yego. Amen. ngo ariko ngo Yesu arangije Yego. wahageze ngo aramubwira ngo uyu munsi ikorera uburi Mana ishimwe. Haleluya. kuko Yesu yarazi ahantu aryamye. Yego. None ngo nawe azinzira inyuramo. Amen. Agiye kuza ku buzima bwawe. Mana ishimwe. Nawe agiye kukubwira wikore buri ugende. Yego. Uke muri bwa bushomeri. Mana ishimwe. Muri bwa buzima. Haleluya. Bene data. Amen. Bahereza umugisha. Amen. Kuko Imana kubane namwe. Amen. Kuri Imana izi nzira tunyuramo. Amen. Ije kunyura ku buzima bwacu. Ubutabazi bw'Imana bugiye kuboneka. Amen. Imana ibahereza umugisha rero turabashimye mwebwe Amen. mudukurikirane. Icano yitwa Bizerwa ba Yesu Kristo. Mukomeze mudushyigikire. Amen. Mushyigikire umurimo w'Imana kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze kwaguka. Amen. Rero Yesu abahereza umugisha mwakeneza ijambo ry'Imana. Reka tubasengere tubasabira umugisha kandi ijambo rya ikintu kibamarira rigira ahantu ribaterura ribatereka handi mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye kubanye natwe. Turagushimiye kudushyigikiye uri umunyembaraga. Ijambo ratubwiye ngo inzira tunyuramo ababyeyi inzira banyuramo bakobwa inzira banyuramo nubwo byabacanze nubwo bizabayobeye ariko uyu mugoroba bahura nawe abagabo nabo bizi abasore urabizi aho banyura uyu mugoroba bahura nabo kabaremera igitangaza haleluya yabonege kabaremera ishimwe rifatika reka kuko inzira tunyuramo uhure natwe tugiriye neza urakoze mwami kuko ari ugira icyo witumye nabakuvuguruza mugambi wawe ni mwiza ku buzima bwacu ngo komeze uhabwe icyubahiro turagushimiye mu izina ryawe Yesu Amen. mahoro y'Imana bane namwe Yesu akomeze abarinde mu izina rya Yesu Amen.